Tuza ndetse tubaha n'ikaze muri video yacu y'uyu munsi. Ni Dutech TV. Nk'uko mumaze kubimenyera, tubategura porogaramu nyinshi zitandukanye zifite amakuru ndetse yizewe. Rero umunsi wa none twabateguriye bimwe mu bijyanye n'abahanzi bacu b'ibyamamare. Turaza kuganira kuri Bruce Melody ndetse na Meddy. Abantu benshi bakunda kwibaza: ese Bruce Melody arenze kurusha Meddy se? Ndetse n'abandi bakomeza kwibaza ibibazo bimeze nk'abo ngabo. Rero twebwe nka Dutech TV turaza kubabwira bimwe mu birebana n'aba bahanzi uko ari babiri, maze namwe mwikorere amahitamo, muvuge ngo uyu nguyu niwe ukomeye cyangwa se ni uyu nguyu. Rero tutagiye kure, aha reka dutangire na Bruce Melody. Turasaba umuntu wese utakora subscribe ayikore, maze uzajye wibonera video z'umwimerere tukizisohora, zihite zikujya ako kanya, ndetse udufashe unalikinge. Bruce Melody rero ni umuhanzi wo mu Rwanda, akora injyana ya R&B na Afro Pop, akaba yaravukiye i Kanombe, Kicukiro, muri 92, ni ukuvuga ngo afite imyaka 30. Ni umuririmbyi, yandika indirimbo, ni umu acteur. Yatangiye indirimbo muri 2011, urumva amaze imyaka nka 10 akora umuziki nyarwanda. Yaje kwamamara kuva nko muri 2015 kugeza ubu ngubu. Iyi myaka yabanje yarimo ararwana cyane ariko bitarabyaza neza. Muri iyi myaka rero ya nyuma nibwo avuyeyo agakomera, akaba umuhanzi ukomeye cyane, agatera intambwe ishimishije kandi iri hejuru. Rero reka tujye kuri Meddy. Uyu nguyu we yavutse muri 89, akaba afite imyaka ye 32, yavukiye i Burundi, akaba akora injyana ya R&B ndetse na pop. Rero ni umuririmbyi, yandika indirimbo, ndetse ni umu acteur akanabyina. So uyu nguyu we yatangiye umuziki we muri 2008, akaba yararirimbye indirimbo nyinshi cyane muramwibuka, za zindi za Mbega Igipimo, Byararenze, ibintu nk'ibyo. So numva rero we yaratwitse kuva 2008 kugera magingo aya yari akitwika. Mu minsi ishize mwumvishe ko yari afite n'ubukwe. Bruce Melody we sinzi. So turasaba buri muntu wese warebye iyi video ajye muri comment box atubwire umuhanzi we umukorera, umucangira imiti, maze dukomeze kugendana neza. Ni Dutech TV, tubifuje gukomeza kugubwa neza, dukomeze kugira umunsi mwiza. See you in the next video. Ciao ciao, bye bye.